Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isoso tubagezeho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe ni kuri uyu wa kane ku itariki ya 17 Gashyantare 2022 mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi mu murenge wa Gitesi mu gitondo cyo kuri uyu wa kane nibwo hatangiye kumenyekana ndetse no kuvugwa inkuru ibabaje cyane inkuru yateye benshi urujijo ndetse igenza inababaza abatari bake ni inkuru y'urupfu rw'umugabo n'umugore aho basanzwe mu nzu bapfuye akaba ari ibintu bibabaje ndetse binateye agahinda tuboneraho kubifuriza iruhuko ridashira akaba ari inkuru yamenyekanye kuri uyu wa kane nibyo tujye kugaruka mu buryo burambuye tubabwire ibyatangajwe n'abaturage ndetse n'ikinze z'ubuyobozi zatangaje nyuma y'urupfu rw'uyu mugabo ndetse n'uyu mugore akaba ari ibintu bikomeje kugenda byibazwaho ndetse binavugwaho mu buryo butandukanye ngusaba ubane natwe maze wumve uko byagenze ndetse n'ibyatangajwe n'abaturage ngusabe kandi niba ari n'ubwambere dukurikire mu sa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe maze uyongere mu muryango mugari wo bana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose mbere yuko tugaruka kuri inkuru iri kuvugwa mu karere ka Karongi mu murenge wa Gitesi reka tubanze tubabwire inkuru nayo ibabaje iri kuvugwa mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga aho umusore amazi iminsi irenga itatu munsi y'ubutaka yaragwiriwe n'ikirombe akaba rero nabyo ari ibintu bibabaje cyane n'umusore witwa Uwizeye Imana Eri akaba amazi iminsi irenga itatu agwiriwe n'ikirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro mu mudugudu wa Gitega mu kagari Kangaru mu murenge wa Nyarusange mu karere ka Muhanga mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda umusore akaba ari mu kigero cy'imyaka 19 y'amavuko yagwiriye n'icyo kirombe ubwo yacukuragamo amabuye y'agaciro ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 14 Gashyantare 2022 nanone kumukuramo bisaba cyangwa se bikaba byaragoranye ndetse na nubu kugeza ubu ngubu akaba ataravamo ndetse n'icyizere cy'uko yaba kiri muzima kikaba kiri kugenda kiyoyoka amakuru agera ku kinyamakuru igihe akaba avuga ko icyo kirombe cyaguye aho cyari kirimo abantu bagera ku 10 maze bahita birukanka barahunga ariko uyu musore witwa Uwizeye Imana Eri kiramugwira kuko yari yinjiyemo mbere ntiyamenye ko kigiye kuriduka kugeza ubu ngubu rero uyu musore akaba akomeje kugenda ashakishwa ndetse akaba ari n'ibintu bikomeje kugenda bihangayikisha abakoranaga nawe muri iyi kampani yakoraga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Nyarusange Ruzinda na Fiacre akaba yabwiye ikinyamakuru igihe ko kugeza ubu kuri uyu mugoroba wo kuwa gatatu aho yavugaga ko batase bataramubona kandi ko nta kizere bafite cyuko bazasanga ari muzima uyu munyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Nyarusange yagize ati kuveje twashyizeho imashini idufasha gucukura ariko tukagira ibyago bikongera bikariduka bikagwa hejuru yaho twacukuye kugeza ubu ntituramubona kandi nta kizere dufite cyuko yaba kiri muzima ibi akaba ari ibyatangajwe n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Nyarusange akaba ari mu karere ka Muhanga aho ibingibi ibyabereye uyu musore akaba akomeje kugenda ahagayikisha abatari bake bitewe n'ibyamubayeho uyu musore witwaga Uwizeye Imana Eri yarakira umusore abana n'ababyeyi be akaba yakoreraga imwe muri sosiyete zahawe uburenganzira bwo gucukura amabuye y'agaciro mu karere ka Muhanga mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda aha akaba ari mu murenge wa Nyarusange aho ibingibi byabereye tukaba turi bubakurikiranira iby'inkuru tukaza kubagezaho uko biri buze kurangira niba uyu musore ari buze kuboneka tukaza kubagezaho aho inkuru ku buryo burambuye reka dukomeze amakuru yacu tuje mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda mu karere ka Karongi mu murenge wa Gitesi aho umugabo n'umugore basanzwe mu nzu bapfuye akaba ari ibintu bibabaje ndetse binateye agahinda aya makuru akaba yamenyekanye kuri uyu wa kane ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2022 ibi bikaba byabereye mu mudugudu wa kagari ka kagari mu murenge
ari mu kagari ka Gitega ni mu murenge wa Gitesi hariko ahari kuvugwa impfu z'umugabo ndetse n'umugore basanze mu nzu bapfuye aho babasanze ku buriri akaba ari ibintu bikomeje kugenda bigaruko ndetse binavugwa mu buryo butandukanye aho bivugwa ko umugore bamusanze ku buriri yapfuye naho umugabo bakaba baramusanze ari mu mugozi bigakekwa ko yiyahuye guhera ku munsi wejo kwa gatatu nibwo abaturanyi batabonye umuryango usohoka mu nzu nibwo mu gitondo cyo kuri wa kane ababyeyi n'abaturanyi basakambuye inzu bagasanga umugore yapfuye ariko nta gikomere afite umugabo nawe bakaba bamusanze mu mugozi yapfuye banya kwigendera n'umugore uyu mugore rero bakaba yitwaga bamurangi Angelique n'uwari umugabo we akaba yitwaga Nshimiyimana bombi bakaba bari bafite imyaka 35 y'amavuko bakaba babanaga muri uru rugo rwabo babana n'umuhungu wabo gusa akaba ari ibintu bikomeje kugenda bigaruko ndetse binavugwa aho abantu ngo batangaje ko abangaba batapfaga umutungo abaturanyi babo bakaba bavuga ko bakundaga gushyamirana kubera ubusinzi aho umugore yashinjaga umugabo gusinda ndetse n'umugore nawe agashinja umugabo we gusinda ibintu byagendaga bituma bashyamirana umugore akaba yagiraga umwana yabyaye ku wundi mugabo ariko umwana akaba atabaraga muri uru rugo ndetse n'umugabo nawe akaba yari afite umwana yabyaranye n'undi mugore utabaga muri uru rugo akaba bamwe mu baturage bakeka ko urupfu rwaba ngaba rushobora kuba rwatewe n'amakimbirane y'umugabo ndetse n'umugore umunyamabanga nshingo bikorwa w'uyu murenge wa Gitesi witwa Nsanganira Viane akaba yatangaje cyangwa se yatakanguriye abaturage kudahitamo kwikemurira ibibazo bafitanye na bagenzi babo ahubwo bakegera ubuyobozi bukabafasha bakabikemura akaba ari ibyo yatangaje ndetse agenda avuga ko ibiri buze kuva mu iperereza ari buze kubitangaza akaba atari ubwa mbere mu murenge wa Gitesi humvikanye inkuru z'impfu z'abashakanye kuko mu minsi yashize nabwo higeze kuvugwa indi nkuru akaba rero kugeza ubu ngubu ikihisha inyuma y'uru rupfu kitaramenyekana neza turi buze kubagezaho inkuru mu buryo burambuye nyuma yo kumenya amakuru yimbitse ajyanye n'urupfu rw'aba bantu uyu mugabo ndetse n'uyu mugore aho rero bamwe mu baturanyi b'uyu muryango bakeka ko umwe ashobora kuba uyu umugabo yishe umugore we nawe yarangiza akiyahura nubwo iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane ikihisha inyuma y'uru rupfu reka ngushimire cyane ufata umwanya ukagenda uba na natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye nibutse ko tubagezaho amakuru bari kuvugwa mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tukabagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda acicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye icyo usabwa nta kindi rero musa video kandi kuri buti tukura ukore subscribe ndetse kandi n'ukazogera ku Rwanda kugira ngo uyongere mu muryango mugari w'abapana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha bibane namwe.